Ese cual bicho, de cuidado pues. Ece. Ben de bunu esrar aklıma falan. Ara. Hari, nama perangga ini. Dori mam, ina sita da kufikara. Kita rumah para. Ai kono ba ka be. Ya ara mati je ku. Viva. Oh, Paul Kagame is my president. He's the one we need. He is the one we want. He is my president. Kagame is my president. He will always be my president. We love him, he is our man. From east to the west, from north to the south, we love Kagame. Africa needs a man like him. Paul Kagame is my president. He's the one we need, he is the one we want. He's my president. Aperi mwana y'ibikagere baraperi mwana. Avugize ikibira hano n'imbugu imaze iminsi zinaho ntayatanga. Uzabona umukara watsi. Cyenda ko hasi, tarakera umwana barambara. Nizo ziri gukina. Ariko ikipe bayishiriye umurongo yirya kutarata. Hari n'ikintu bita imyaka. Capimiñera. No ves iyo umukara ni Kamonyi uyu ngiyi abaje BM n'abanyagatsiko
Kamonyi nibundi abantu ku Ruyenzi niko bavuga ngo ni Kamonyi yari akurenze bose nabonye ndabazi harimo muri Kamonyi harimo muri Wari harimo abakina muri za Vision i Kigali Egweri si wambwiye ngo n'ejo se si ya bemuwe mbese sinari mpari sinayibonye ko ari ahantu nari nagiye njyewe umva nkubwiye yego iyo wowe se soya bashose koko shyiramo njye nababwiye ko ari 30 uri kumva barankatuza ndababwiye njye nari namubwiye ni 30 ngo muzehe ntiyayatanga kubera ko muzehe tumukora ndavuga ngo nagira 25 kuko ari muzehe twareba uko tubyarana ubwo ngubwo gahunda ubwo ndaza mu kanya ndaza mu kanya nyuma y'iminota 40 y'isaha da ne kubera umupira urabona ko uryoshye abana b'abakongomani babwira ngo amakipe yawukinnye umusirikare ko ntamureba amaso ubundi abana nibo bashaka kwibyagagura Aku
yamuhaye umupira uziranye yamuhaye ariko ujya ubona yuko muri akarere tutabyara abantu bameze muri turabona aba banyagatsibo bameze nk'aho bamwe urabona yuko aba ngaba yanamuhaye neza abanyagatsibo bose bajya rero zandike nimba zitari zeru karindwi umunani gatanu gatandatu gatanu gatandatu umunani rimwe rimwe karindwi gatatu amarangamuntu by'ubujyazi bw'akazi Ereze gutanga cya mbere sha muhereze yabaye muri marike